Aya ni amahirwe ndi kuguha, nkwinginga, nkwinginga, nkwinginga. Kandi amahirwe aza kangahe mu buzima? Ndakeka ubizi. Urwo rukundo ni bwoko ki? Njye nakubye gukundana, ntabwo nkurikira amafaranga, nanjye nawe mukurikira, just love. Love. Ntubeshyire umutima hamwe, kuko njye mfite konti iriho kandi amafaranga ahagije. So, urumva ko nta kintu twabura. 2 miliyoni nizo ngusabye. Subiza amafaranga maze ukomezanye n'urukundo rwawe. Rwose ntacyo nkwingingamo, sinzabura undi nashoraho nawe ukeneye kurya, nawe agahaga nk'uko uhazi, nanafashisha n'abatishoboye hanze aha ngaha barahari. Siko utangiye kuvuga cyane ushaka. Subiza amafaranga yawe. Ariko niba iyo konti noneho iriho n'amafaranga ushobora kuyibikuzaho na mama wawe akabikuzaho, hari ikintu kimwe tugomba gukora kandi aka kanya byihutirwa. Ya, ikintu ndi kuvuga gikomeye ni uko Maya ageze ku rwego ruhambaye rwo gukunda uriya musore cyane, ku buryo yumva ashobora gufata amafaranga wamuzigamiye akajya kubana n'uriya musore.